Ah bro, bimeze bite se? Sawa. Ariko ufite ikibazo mu mapantaro, bro. Kirahari. Noneho jya unyumiza nose usigaye ubaye, bro. Sigaye mbaye mukabapfu. Ni wowe wimukiye? Fo ari mu 50 neza neza muri 50. 50? Eh. Ntazi, bro. Ntuzi ko wowe wimukiye ahantu kure mu Yewe, unaguze ko mfite akantu k'akakaraka ko kwiba imyenda. Ko kwimena? Ko kwandura imyenda nawe. Wowe ndabizi, man, wagira ngo barakubaza. Warandoze. Si wowe twakuriye muri karitsiye imwe, ndakuzi, man, wowe urakabwa. Ndakabwa. Akabwa kabi kabi cyane. Ufite ubwanwa ukabona nabwo ufite se? Eh? Ufite ubwanwa ukabona nabwo Ariko nanjye bwaje. Ubundi se undusha imyaka ingahe? Urusha imyaka ingahe? Uzayibaze nyoko, azabikubwira imyaka ngo urushe. Ngenda mvugana nawe so bicucu. Ahubwo se ubundi mfite amakuru, bro. Uri isutwa nk'abagore se? Ah, umuntu wambwiye niwe waba ari isuka. Ahubwo mfite amakuru gusiga afite chérie. Ahubwo yagiye guhinduka umugore. Umugore? Wowe ni umugore? Yego nyine. Abagore baragowe, Imana irihangana, bro. Wowe ni umugore? Kigiye kibaza nyuma ni kureba he kuriya mukobwa. Ndamukunda kandi nzapfa mukunda. Ushake, ariko Nanapfa nzamusanga wowe ikuzimu mukureyo. Ndakuzi, bro, twarakuranye. Ukoranye nande? Nakuranye nawe, bro, muri Avenue. Uriya mukobwa ni ubuzima bwanjye. Nta bintu uhagaze, man. Nta bintu mpagaze. Akareko. Imyenda y'akazi ntuzugure. Imyenda y'akazi. Anapfuye namusanga ikuzimu Akareko, njye siko mba ndi mu kazi, uko nanambaye nabi wabicucu. Atandukanye niba niba imyenda se. Ncamaka. Ncamo. Paka umukobwa w'abandi, ugiye mu mbabazi uriya mukobwa. Paka njye mbere, ahubwo mva mu maso. Ariko nabi. Paka. Si mukuru nguyu ureba itabareba. Paka ya mukobwa niwe umbabaje kabisa. Inzara iramubonye, wallahi. Ibintu barasize n'akazi by'aba chérie, chérie, hari ikintu kimbayeho. Ikituza icyaro kiye kibazo ndahari. Chérie, hari ikintu kimbayeho. Yakuvuga ngo hari ikihuye, bébé, avuga ngo hari ikitubayeho. Chérie, biteye ubwoba, ubwo sinzi ko turabigenza. Tuza, ibibazo byawe ibyo byanjye, muri wo wawe ni wo wanjye. Umuntu unapfa uze nza gusanga amaboko ahubwo kuyabwo ni ikiza. Chérie, twishe umuntu. Wowe ntabwo ukwisha cyangwa wishe umuntu afande, wishe umuntu, ahubwo nakubwira ko umuntu yamwishe. Wishe umuntu.